abantu babinyibye niba abandi twari dufitanye amahembe uwitwa Sekarije n'uwitwa Gasigazi. Haleluya. Yesu agumugisha. Ndavugiriza iyo ni ukurimba ndavuga no mu rusengero no gutanga ubuhamya ndavugiriza. Ubuhamya bwawe burakomeye gahiri. Ndavugiriza. Kuko Imana yankuye kure. Ariko icyo gihe naravugirizaga ubundi iyo urangiye kuvugiriza ubundi uko bahamagara amahembe. Uravugiriza. Muricara uba wicaye ku ntebe isanzwe ziriya za Kinyarwanda. Ntabwo wakwicara nk'uko urizi ngizi. Wicara ku ntebe ya Kinyarwanda ni mubi mugashiramo imiceka y'ibirere ibirere bisanzwe by'urutoki mukabishiraho warangiza ukicara ku ntebe ya Kinyarwanda amaguru kayagira gutya warangiza ugafata ihembe rimwe ukarishira hano rindi ukarishira hano warangiza cyangwa ugafata urunyeje. Arabohora TV, Arabohora TV, ishakiro ry'ubutumwa bwiza, umusemburo w'agakiza. Arabohora TV. Twongeye kubasuhuza bakunzi barabohora TV. Uyu ni wa mwanya mwiza wo kuganira, gushima Imana, ubuhamya no kwibuka iby'Imana yakoze mu buzima bwacu, ko yadukuye mu mwijima w'icuraburindi ikatujyana mu mucyo wisanzure. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Turi kumwe n'umushyitsi hano kuri Arabohora TV. Mwaramwumvise ukuntu Yesu yamukuyeho imyuka mibi, Yesu amukuraho amahembe, amukuraho kuba umupfumu, amukuraho byinshi byari byarabase ubuzima bwe. Imana ishyirwe hejuru. Rero turagira ngo abasuhuze, hanyuma yongere kandi abibwire, wenda harabakurikiranye Arabohora TV ari bwo bwa mbere. Reka abasuhuze abibwire. Yego murakoze cyane. Nitwa Gahirita Gadi, ndi umugabo, mfite umudamu n'abana 9, ndaturuka Gatuna ku mudugudu wa Gatuna, ndi mwarimu w'itorero ADPR n'uyi Gatuna. Imana ibamugisha cyane. Rero mwigeze mwumva ikiganiro mu buryo butandukanye cyahise, ariko na n'uyu munsi ndacyakomeje kubaganiza mbabwira imbaraga z'Imana no gukora kw'Imana, aho Imana ikura umuntu ikamushira handi mu mwanya mwiza ukwiriye. Imana ibamugisha cyane. Iyo twumva Gahirita ngo ni Pawuson God, Pawuson bishatse kuvuga iki? Twegeranye n'Abagande, amazina yacu abavangavanze. Gahirita uri umunyarwanda cyangwa uri umugande? Ni umunyarwanda. Yesu aguha umugisha. Gahirita wavukiye he? Mu bana bangahe? Gahirita mu by'ukuri mbere yuko twinjira neza banza wibwira abantu bakumenye. Navukiye Gatuna, n'uyi Gatuna, mfite abana 9, abo tuvukana mu muryango bari 12, ariko bamwe bajya Uganda, abandi basigara mu Rwanda bitewe n'intambara. Ubu dusigaye turi abana ba 4. Abandi bagiye Uganda bapfirayo. Ntabwo bakijijwe mu muryango wacu. Abakijijwe ni 2. Ninjye ndi bucura n'imfura nayo irakijijwe. Ubwo n'umuryango wabo hagiye hakizwamo abantu bake, ariko bose ntabwo bakijijwe. Mu by'ukuri wahuye na Yesu ryari? Mu buhe mwaka? Ese mu muryango hari abandi bantu se bakorana n'izo mbaraga, cyangwa nuko gusa ari wowe Satani yitoranirije aragukoresha? Murakoze cyane. Ubundi muzehe wanjye papa umbyara yakoreshaga ibintu nk'ibyo ngibyo ariko bidakomeye, ku buryo by'ifeki za nyabingi. Ubundi nyabingi itandukanye n'amahembe. We yakoreshaga za nyabingi zisanzwe ngo basekuru nk'abo ngabo. Ariko njyewe naje kwinjira mu mahembe ari njye nyine mu muryango. Ninjye wijyanye, nari umwana muto, nari naranashaka,
ariko nza kumva nabigezemo njinjiramo mu muryango wacu nta wundi wabikoraga usibye muzehe yaba yarabiraze se wenda bikaba ariyo mpamvu byagukurikiranye nawe ninjye wabyinjiyemo gusa nta wundi wigeze abikora. Urakoze cyane, reka dusenge Imana, dusabe usenge hanyuma dukomeze ikiganiro. Wakoze Imana Nyiringabo, Imana Data kandi Imana idukunda, ni waduhamagaye kandi uradutoranya Kristo, wadukuye mu magana menshi y'abanyabyaha twarabo kurimbuka twarinda menyekana, ariko duciye usanga twigaragara mu ifata z'ibyaha, uravuga ngo tubeho, turiho kubw'umugambi wawe, turiho kubw'ijambo ryawe, kandi watubwiye neza ko ijambo ryawe rihagararaho karinda imyaka ibihe n'ibihe, kandi ukarisoresha umwete wawe. Twizeye ko icyo watuvuzeho utazabura kugisohoza. Komeza gushyigikira buri muntu wese uri kuri uyu mwanya, uri kureba ibiganiro, uri kureba ubuhamya, Mana bumufashe, bumuhindure, hagira aho bumukura naho bumushitsa, kandi buri muntu wese ufata umwanzuro agahinduka umushyigikire. Turagize Imana kino kiganiro, agusaba ngo utubwire byose ibyo Yesu yagukoreye naho Yesu yagukuye. Twabonye yuko mu by'ukuri iyo umuntu yumvise iki kiganiro cyawe cyangwa ubu buhamya yumva bukomeye, kandi koko burakomeye. Ntabwo mu Rwanda tumenyereye kubona abantu bakijijwe bavuye muri ibyo bintu. Tubona wenda abantu banywaga inzoga, basambanaga, ariko kumva umuntu yaratunze amahembe we, uwo barokore iyo twirwa dutogesha ayo mahembe, kumbi wajya guyoherereza abantu. Mu by'ukuri tubwire, ese wari umupfumu? Nari umupfumu. Ayo mahembe biba bishaka ngo abantu bajye bayatokesha banayazi, yego, banumva n'ubuhamya bamenye uko akora, kuko amahembe yo ni mabi, atandukanye na ziriya nyabingi mujya mwumva. No kuva ngo rero narabikoreshaga, nari mbitunze ari byanjye. Muri mucyo wari umupfumu? Nari umupfumu. None imyuka mibi cyangwa isa naho ikomeye iruta iyindi iri mu byiciro bingahe? Iri mu byiciro bitatu. Icya mbere ni ibifaru, icya kabiri ni amahembe, yego, icya gatatu ni ibitega. Hanyuma hagakurikiraho ibindi byoroheje, noneho nabyo biri mu byiciro bitatu. Ego, reka noneho duhere ku bifaru. Ibifaru bikora biti? Ibifaru ni ukuvuga ngo byo iyo babitumye nk'umuntu, wenda urugero nk'uko narogaga nshaka kwiba amafaranga cyangwa nshaka umukobwa, iyo igifaru wagitumye, ni ukuvuga ngo habanza kujyaho bya bindi byose byoroshye. Iyo bigeze nyuma ugatumayo igifaru, byanga byakunda, niba ari uwo kwiba kumusinziriza, byanga byakunda arasinzira, niba ari uwo kuzana mu rugo iwawe araza. Ibifaru ni ukuvuga ngo niyo mahembe ya nyuma. Mujya mwumva nk'abantu bateje inkuba ku manywa, akazaho nk'akantu gashaka kumera nk'akijima, nk'imvura ishaka kugwa, kuva ngo inkuba yakubise ahantu. Buriya abantu bose bajya bakubitwa n'inkuba si uko ziba zavuye wenda mu ijuru, ko bari ko tuvuga, hari n'izo baba baboherereje. Yego, inkuba barayiroga igakubita umuntu, igakubita amatungo, igakubita imyaka. Inkuba iri mu bifaru? Urundi rugero, ubwo inkuba iri mu bifaru. Hanyuma se ikindi kigifaru gikora giti? Igifaru nyine cyo kiri inyuma y'amahembe, iby'amahembe yananiwe nicyo kijyayo. Igifaru kigenda kiba ari ikintu kisa gite, kirafatika, ni igiki? Ihembe rirafatika. No kuvuga ngo bafata ihembe nkuko ubona ya mahembe y'inka asanzwe uko ameze, bakata akantu gafite nka santimetero nka 15. None muri wa mwenge baba barashizemo imiti. Iyo miti bashizemo aba ari umuntu bagiye bagafata umuntu agapfa, yarangiza gupfa bagateraho imiti abapfumu ku gituro, bakamukurayo, barangiza kumukura bakamushira mu mahembe. Ubwo rero wa muntu niwe bazajya bakoresha mu buryo bwo kuroga, mu buryo bwo guterekera, mu buryo bw'imyuka mibi. None igifaru aba ari wa muntu w'inyuma y'abandi ukomeye wakoraga bya bintu akiri muzima, bafashe bakamushyira muri ayo mahembe. Abapfumu bashobora kuzura umuntu kugira ngo babone uko bamushyira mu ihembe? No kuvuga ngo bateraho imiti bakamukuramo, ariko atari umuntu ugaragara, utagaragarira y'amaso yacu, ni imyuka mibi, ariko bakamukurayo. Ibi bifaru wari ubitunze? Nari mbifite.
ubu buzi nk'abandi bantu bari babitunze. no kuvuga ngo nari mfite amahembe ariko akorana nabo ngabo, kuko ahantu nari narayakuye baravuga ati ibintu byose turabiguhaye, ariko mu buryo udafite ubushobozi bwo kuzaja ubigaburira biraguma kwa shobuja, none igihe wenda uzabona ukeneye kubikoresha ujye ubikoresha. Nari mfite ubushobozi bwo kubikoresha. Hanyuma noneho amahembe nyirizina, amahembe akurikirana n'ibifaru. Amahembe iyo mushatse nko kuroga wenda umukobwa kugira ngo aze, cyangwa umuntu ufite amafaranga mushaka kugira ngo muyatware, mubanza koherezayo amahembe. Iyo akabanza agasuzuma akamenya uburyo muramufata mukamenya aho muranyura, none akaza akababwira. Iyo amaze kubabwira ngo wenda uriya muntu acururiza mu isoko cyangwa acururiza mu iduka, muhita mwohereza ibyo biti bitega. Ibitega ni amahembe ya gatatu, ariko yo ibitega byo bifite ubwoba, biratinya, bijya gukora aho babyeretse. Habanza amahembe agasuzuma, yarangiza gusuzuma bakoherezayo ibitega. So ibyo bidayimoni nabyo bigira inzego za intelligence? Birazifite, kuko ntabwo bakora ikintu batabanje kujya kuneka. Barabanza bakajya kuneka bakamenya uriya muntu afite ayandi mahembe, afite izindi satani. Iyo basanze zifite barabanza bagashaka imbaraga zo kwica za zindi. Barangiza kuzica bakabona gutanga uburenganzira ngo ni mugende. Ntabwo bikorana. Ntabwo bikorana. Nese Gahiri wari umurozi? Nari umurozi. Uroga neza neza. Neza neza. Nese Gahiri kuko uburozi bubaho iyo umuntu, abantu b'abapagani batemera Imana, bubaho. Keretse iyo winjiye mu Mana bya bintu byose bitesha agaciro, ugafata imbaraga z'Imana, kuko imbaraga z'Imana ziri hejuru y'ubwo burozi. Kuko hari nabo twageragezaga gutega ari abakobwa ariko ari abakristo bikanga, twagera mu mahembe akatubwira ati ngo ntabwo twamushobora. Iyo dusenga by'ukuri ntacyo badutwara. Ni ukuri. Ariko uburozi bubaho washoboraga nko kuroga nk'ibiki, tujya twumva ngo hari abaza ngo bagakoropa ubwenge bw'abana, ngo hari abaroga nk'umuntu ngo bakagenda bagashakana, ngo kandi bitari muri gahunda, ngo bakamutera imiti. Eske rero ibyo bintu ni ukuri cyangwa ni iby'abantu babeshya? Ni ukuri. Iyo uri umupagani, nanjye numvaga mu buzima bwanjye nzashaka nibura umukobwa nibura nk'uwa minisitiri, kuko nari mbifite ubushobozi. Ariko nagiye gushiduka nsanga nyine uwo turi kumwe ari we turi kumwe. Ubwo wenda Imana yari bifitemo umugambi, njye ntabwo nari mbizi. Kuko namaze kumushaka duhita dusubira iwacu tuvuye mu buhungiro, abandi baravuga ati ntabwo bazabana. Hashize iminsi mike turakizwa, numva aranyuze, numvaga nabo nibura mu buzima bwanjye mfite nk'abagore nka 3 cyane nibura nka 5. Ni irari ry'amahembe iryo cyangwa ni ugukunda abagore bisanzwe? Bisanzwe, ariko mbakoresheje nari kubazanisha amahembe. Ukaba wagenda ukimaska ukuntu ukinjira nko kwa minisitiri ugakurayo umukobwa cyane, kuko na hantu na hamwe nagombaga kujya aho nashaka narahajyaga. None se nibarize, nyabingi ziri mu buryo bungahe? Nyabingi ziri mu buryo butatu. Hari ibyo bita nyabingi, hari ibyo bita imangwa, hari ibyo bita isiribu. Biriya byo ntabwo bifite imbaraga nk'iz'amahembe. Byo ni ibintu isiribu ukuntu zimeze ni nk'imiserebanya, iyo uvugirije biraza. Na nyabingi zo ni karande zo mu muryango, ziba zaraturutse kuri ba sekuruza babo, kuko nyabingi zo zinywa ibigage, ariko amahembe ntabwo anywa ikigage. Anywa ibiki? Anywa pirimusi, akanywa kanyanga, akanywa n'urwagwa. Ariko nyabingi zo aho zitandukaniye n'amahembe, zo zinywa ibigage bisanzwe. Noneho nyabingi zo iyo banabaze nk'abantu bakunda gutekera nk'abiwacu mu cyaro, bazigaburira ku bintu bisanzwe, ku bintu biciriritse, ibibabi by'imiko. Imiko sinzi niba muyizi, biriya bibabi akaba aribyo bashyiraho, bakamubwira ngo uzajurira hano sogokuru nyogokuru urarira aha. Nyabingi zo ni ibintu byoroshye birorohereje. Ese zirarya koko? Nyabingi zo ntabwo zirya, unabisangaho n'ikigage gishiramo ukongera ukagisangaho. Ariko amahembe aho bitandukaniye, amahembe yo niba ari jerekani y'urwagwa barayirangiza, barayinywa neza bakayirangiza, kuko njye nanywaga n'amahembe. Yesu, wanywaga nk'amahembe? Nanywaga nayo dusangira. Dusangira, ngafata icupa cyangwa uruho ngashyiramo urwagwa, ngafata ihembe
nkanywa naryo ndifashe ngo ubwo ndi gusangira naryo narikunze tugasangira tukarikamara iri gukogota rikomba rikanywa ufite ibintu bikaze ihembe ryo riranywa na pirimusi iyo twatindaga gupfundura rivuna icupa rikoresheje imbaraga z'imyuka mibi Yesu rikanywa. Mana yanjye ibi bintu rero abantu badukurikiye amahembe yaranywa neza iyo tubyumva twumva ari iyindi si ariko koko nk'uko hari iyindi si tuzabamo mu ijuru hari n'iyindi si y'imyuka mibi Imana ishimwe kubo yarokoye ikabakura muri iyo si. Murabona ko uyu mugabo yamugiriye ubuntu n'ukuri yagukuye ahakomeye Gahirita irahari Imana yarakoze Imana icyubahiro yarakoze dore n'ukuri nanjye nguteye inkunga Mana we yarakoze nari mubi Mana we Gahirita reka nkubaze ikindi kibazo isiriba ni iki n'imandwa imandwa ni ibintu bimeze nabyo nk'imiserebanye ariko imandwa zo iyo umuntu agiye kuzifata zo barazimira zo ntabwo zivuga nk'amahembe iyo ni ikintu bafata kimeze nk'ikawa baragifata bakagitongera warangiza ukakimira iyo wakimize iyo ivugira muri wowe ugasohora ijwi ariko ikivuga kiri muri wowe ariko amahembe yo uyashira n'ahari akavuga kuriya dusengera abantu mu byumba by'amasengesho ukumva nk'ikintu kiravuze ikiti turashaka ihene kuko twagiye dusengera abantu ukumva nk'ikintu kimuvugiyemo kiriya kiba ari iki kimuvugiramo aba ari satani ubwo aba ari imandwa aba ari satani mu buhe buryo ni ukuvuga ngo aba ari satani biteye urujijo aba ari satani uri kubona satani n'imandwa byose biri hamwe kuko satani nizo mu muryango ariko satani zo ntabwo zivuga nk'imandwa imandwa niyo ivuga noneho nizo nyabingi iyo bifatanije rero nibyo bivugira mu muntu mukabyumva ubundi amahembe yo ntabwo akunze kuvugira mu muntu ahubwo avuga ari ku ruhande cyangwa hejuru burya ukayumva ariko biriya byo bivugiramo imbere. Iyo turi gusengera nk'umuntu wumva avuze wenda ngiye hariya izo ni satani izo ni satani. Amahembe yo avuga ari ku ruhande yiyo bayakoherereje aravuga ukayumva bisanzwe ariko bijya byo biba bivugira mu muntu. Ni satani sirimo ibice bingahe? Irimo ibice bitatu, harimo imangwa n'isiriba na satani ubwayo. Ariko biriya satani iba yaravutse mu miryango nicyo bita karande ba sogokuru ba nyogokuru gutyo. Urugero nk'ubu bakavuga bati Gahirita ntazashaka. Iyo ni mu kihe gice? Ni ukuvuga ngo ni satani yo muri karande zi mu miryango. Ni ukuvuga ngo satani yo iyo uri umupagani ukubaka akazu bisanzwe nk'ubwo wacu wenda mu byaro ukubaka akazu bisanzwe ugahita uvuga ati nyogokuru sogokuru muzajya murira hano. Iyo ugiye ku wundi mupfumu bahita bakubwira ngo satani zawe zagushimye. Iyo nta muntu ubanza kuyigura upfa kuba uri umupagani gusa ugahita uvuga ati mama papa bari babifite ibintu nk'ibyo ngibyo bihita biza ako kanya. None se ko wumva wavuye mu bintu by'ubusambanyi ari amahembe agukoresheje ubwo nk'abo bakobwa wasambanye nabo ntiwabateyemo za nyabingi cyangwa ayo mahembe? Oya, bamwe barakijijwe n'abakristo, abatarakijijwe ubwo abatarashijwe bakomerejeho barayagendana ubwo bakomerejeho. Ariko wakijijwe no kuvuga ngo Imana yaramuhinduye abicarimwe gisha nko Bibiliya itubwiye babaye abakristo. Yo duhuye ndakabwira ni sha byageze gutya abandi bigenda gutya, hari n'abatanga ubuhamya bakafata uyu muntu yaradufasha ndi mwarimu barakijijwe barakijijwe akabivuga mu materaniro akafata uyu muntu yaramfasha nkavane nubizisha uko nari meze kubera ko nkunze gutanga ubuhamya bakafata n'abapasiteri bakafata kabisa Gahiri waragakoze mwa atubungu yugira ngo nago watangaga ubuhamya tuba tuguhagaritse. Ariko kubera ko wagiye wivuga wasambanirije utazi umubare rimwe na rimwe uhura nabo bakafata waramfasha nk'abandi cyo mbabarira narakije. None se ayo mahembe ashobora guteza umuntu kunywa inzoga nk'aba abantu baba barabaye abasinzi ukabona umuntu yananiwe kureka inzoga ukabona nta n'ikintu yimariye. Bijya biba ari ibirozi cyangwa gukunda kacu bibaho atari ukukunda inzoga bisanzwe. Kenshi uzajya ubona nk'abantu bakorera nk'imishahara ihenze akabakorera nk'amafaranga menshi cyane
ariko ukabona natera mbere cyane. afata amafaranga akajya kunywa nanjye byambayeho nje nari umukomvayeri ndi komvayeri intambara irangiye kandi icyo gihe amafaranga twayengwaga yari menshi niba bamaga nk'igihumbi 500 ariko ari menshi cyane ugereranije n'icyo gihe intambara irangiye twajyaga no kwikorera amafaranga Uganda nari umujura mwaza ngakoramo mu mafaranga urumva amafaranga nari nyafite ariko mu rugo nta kintu na kimwe nagiraga najyaga kunywa amafaranga n'ibihumbi 20 ngasiga bambanje ngasiga ndi mideni ngataha ejo ngongera ngishura nkanywa simari ngongera ngaja mideni nahoraga mu ideni gutyo rikururana mpaka bibaho kurega satani ni inyatsi mbi ni inyatsi nta kintu na kimwe ushobora kwigeza none ko wigeze kutubwira ukuntu ngo wibye Nyabugogo urangije kwiba ngo baragufunga bamfungiye hano muri hano mu Muhima iriya gereza ikiriho baragufata baramfashe kuki izo mbaraga zitababujije kugufata ni ukuvuga ngo baramfashe icyo gihe hari ahantu twarindaga ibintu none abantu baza kubinyiba baje kubinyiba kumenya ko satani nta bwenge igira baje kubinyiba bajya hahandi nakuye amahembe baravuga ati twagiye kwiba ibintu tutazi ko ari Gahirita uharinda abantu babinyibye niba abandi twari dufitanye amahembe uwitwa Sekarije n'uwitwa Gasigazi noneho bajya kwiba ahantu kuri stoke bazi ko ari undi muntu uhari bubaye mu gitondo baza kumenya amakuru ko ari nge wari uhari barafata ubu ngubu barabigenza ati ko baramufata bakamufunga bajya hahandi twakuye amahembe kwa Mutabaruka bahageze bamenye ko ari njyewe wagombaga kuba ufite urufunguzo amahembe arababwira ati noneho twico turakora turamufunguza mwe mutabimubwira mwe mujye kugurisha ibintu muzana amafaranga twirire mwe mumureke bamufunga ariko tuzamukuraho namazemo iminsi 9 ubwo nahise mu gitondo nanjye mpita nirukirayo ndavuga ni ahantu narindaga bahasenye none mungira inama mushaka n'uwo muntu mumuzana amahembe aravuga ati mwana wacu ibintu uko byageze kure ko byambutse amazi batinya kumbwira ko ari babahungu baravuga ngo ibintu byambutse amazi byageze kure icyo turagukorera twitura kuburanye ndabona bamfunge kwe hingo baragufunga ngo ariko turagukuranye baramfunga bamaze kumfunga kuko twari impunzi baricara hariya muri pariki baravuga ngo uyu ni impunzi ngo ni impunzi abasi impunzi turayikora iki ibintu ni by'impunzi nayo ni impunzi ndamaze iminsi cyera bahita bavuga ngo taha ndataha amahembe niyo gufunguje cyangwa ni Imana ntabwo nari nyizi Imana ntabwo nari wemera ko ari amahembe nari nzi ko ari amahembe burya hari Imana ijya ibikora hari Imana ibikora ubu ntabwo badufite ko ari Imana ubu ngubu uravuga ko ari Imana ibikora ni Imana ntukivuga ko ari amahembe oya ubwo amahembe yakuvugije bakagufungura ubu turaririmba indirimbo ivuga ngo mwijuru hari Imana imbere y'Imana mfite umuntu umvugira kandi ni umukuru w'abatanga kandi yitwa Rukundo ngo mpamye yuko izina ryanjye riri ku mutima we ngo ubwamvugira nta mwanzi wamunyirukana ubu nta mwanzi nawe nta murozi igiti nawe iyo tugiye gusenyera nk'umuntu ufite amahembe ufite satani ngenda mu bambere ubu ntabwo ubu ushobora nko kwicara nk'ahantu hari amahembe ukahamenya ndabimenya nk'uwicaranye n'umuntu muri bisi uyafite urabimenya ndabimenya ubibwirwa n'iki no kuvuga ngo ngiye bere ko nyimara kwinjira mu Mana no kuvuga ngo hari ibintu byinshi byagiye bihinduka kuri ngewe no kuvuga ngo uko amahembe yakoraga ndabizi nuko Imana ikora ndabizi no kuvuga ngo rero iyo tugendanye n'umuntu ufite amahembe tukatangira tukaganira tukazana ikiganiro mpita mbimenye kuko hari ibintu navugaga mfite amahembe hari ibintu atanavuga wanavugiriza akumva uramwishe kubera ko iyo uvugirije hari igihe amahembe ahita mukangura ako kanya akahita amenya ko ari we uri kuyahamagara ubwo rero umuntu mpita mumenya ku bimenyetso agenda akora so kuvugiriza ni bibi ufite amahembe nje buriya ntabwo nagomba kuvugiriza nari mbibujije ariko nk'ubu wavugiriza Yesu agumugisha ndavugiriza iyo ndi kuririmba ndavuga no mu rusengero no gutanga ubuhamya ndavugiriza ubuhamya bwawe burakomeye Gahiri ndavugiriza kuko Imana yankuye kure ariko icyo gihe naravugirizaga ubundi iyo urangiye kuvugiriza ubundi uko bahamagara amahembe
uravugiriza muricara uba wicaye ku ntebe isanzwe ziriya za kinyarwanda ntabwo wakwicara nko kuri izi ngizi wicara ku ntebe ya kinyarwanda ni mubi mugashiraho imikeka y'ibirere bisanzwe by'urutoki mukabishiraho warangiza ukicara ku ntebe ya kinyarwanda amaguru ukayagira gutya warangiza ugafata ihembe rimwe ukarishira hano irindi ukarishira hano warangiza cyangwa ugafata urunyeje warangiza kuvugiriza ugahita uvuga amazina y'abadayimoni iyo uvuze amazina y'abadayimoni ahitaza niyo mpamvu rero umuntu urunyege ntabwo babyumva abantu urunyege ni ikintu kimeze nk'igicuma ariko kiba kirimo ibintu bimeze nk'amajeri ariko atari amajeri mu buryo bw'imyuka mibi ni amabuye cyangwa bari anagara mu yasanzwe nk'ayangaya ni iyindi miti baba barakuye ahandi niyo uhamagaza umuntu wayizunguza noneho amahembe akaza akakubaza ngo tugukorere iki ugahita uvuga ikintu ushaka ko bagukorera rero niyo mpamvu utavugiriza gahera ukuntu bivugura bivuga nk'uwabikoze koko ihembe rimwe warishiraga hirindi ukarishyira sa n'ubikora n'undi twe warakijijwe sa n'ubikora dore kaba ngo ihembe ryanjye mugasanya muririmanya mutendeka rurinda mbuga kaconca mbuga n'abagumbira nimuze nimunyitane ugahita uvuga gutyo wavuga gutyo amahembe agahita aza iyo yaje hano bita hanyeganyega akaza yarangiza kuza ugahita uvuga ati muraho cyangwa mwiriwe bakakwikiriza bakakubaza ngo ushaka ko tugukorera iki ugatangira ukavuga ibyo wumva wifuza bigakoreka nyine iyo ari abapagani birakoreka iyo ari abakirisitu ntago bikunda kenshi nkariya mahembe nababwiraga y'ibitega iyo uyohereje ku mukristo akagerayo yo ahita agaruka akakubwira ngo uriya muntu dusanze nta cyaha afite cyangwa dusanze nta kindi kintu twamwikira cyangwa twamukoraho agahita agaruka akubwira kuko ibitega byo bifite ubwoba bijyayo uko babyohereje bamaze gusuzuma niba ibitega biza bite so ariko ukuntu ujya kumva abantu bajya batanga nk'ubuhamya ngo bumvise ngo nk'ikintu cy'ikiyaga ngo kivuga ngo kirukanka gicaho urugero urabona we urugero urabona wa muyaga ukunze kuza nko mu kwezi kwa munane cyangwa nko mu mujyi rimwe na rimwe ukabona umuyaga uje gutya ririya ni ihembe none si yumva nk'ibintu bigenda mu mabati bigenda nk'abantu biba ari ibiki biriya hari igihe aba ari amahembe n'ubundi babwohereje ariko Imana ikabitangira iyo uri umukristo iyo kije kikanyeganyeza nk'inzu ari nk'igihe twigeze kuba turi ahantu turi gusenga noneho bigeze nijoro twumva ahantu twari turi inzira nyeganyega wumva nyine igiye nko kuva noneho ndababwira mu kanya gato ukumva hari nk'ikintu kigenda nk'umuntu noneho mbwira umuntu abantu twari kumwe ariko mureba abantu bari aho bafata urwego burire bagende hejuru kureba uwo muntu banza ari umujura naje usangayo barurira babura umuntu kandi kanya umuyaga umeze nkaho ni amahembe mbese ubwo nk'uko bari bayadutumye badushaka hirya nyine umuntu ayatuma umuntu hari wenda ari ukuntu watamwumva ari ukuntu wenda ashaka kumugira nabi ariko kubera imbaraga z'Imana ntihagire icyo bidutwara ariko utinda aho ngaho gato nk'umuntu ufata nk'umuntu akamwohereza amahembe mu by'ukuri ntacyo bapfa nta kintu wenda bapfuye ntacyo bibaho ko satani yakwanga umuntu gutyo akaba yamuteza ibyo bintu kuko abantu bagiye baduha ubuhamya kenshi umuntu waramwanga yarangiza kumwanga akajya mu bapfumu akabati ndashaka ko runaka yavaho noneho abapfumu bo bakawereza ya mahembe iyo bayohereje rero bagasanga turi abakristo dusenga niko kundi uba urimo gusenga kumva Imana yavuze ngo iwawe nkuye y'urupfu nkuye y'amahembe bihita ako kanya bimubwira biti uriya muntu ntabwo tumushoboye kenshi iyo amahembe adashoboye umuntu ntabwo ahita amubwira ako kanya ngo ntabwo tumushoboye ahubwo niba wenda urugero barabanza bakareba uko umeze n'ubuzima bwawe uko bumeze bakavuga ngo uriya muntu kugira ngo tuzamuroge uzaduha miliyoni 10 udafite n'imwe bigatuma noneho bakunaniza kugira ngo utazongera kuvuga ko wa muntu yabananiye amahembe niko akora ntabwo ahita akubwira ngo yatunaniye bayavaho bahita bamenya ko ntacyo ashoboye ahubwo yarakujijisha akakwaka amafaranga menshi none bigatuma ujya gushakisha ya mafaranga ariko utamenye ko yananiwe ubundi amahembe arananiwe
arananirwa ukayatuma umuntu akabati ntabwo tumushoboye. Ese ko hari nk'ibintu tujya tubona kuri social media ukajya kubona ukabona harimo umuntu ngo batumye amahembe akaba aryamye nkaho kuri social media narabibonye ngira amatsiko yo kuzabaza nkamwe mwaruzeho mukanavayo ngo ni inzoka ziri mu nda ye, inzoka zikajya ngo zibyimbisha inda. Ibyo bintu wajyaga nawe ubikora? Ibyo bintu bibaho ntabwo nk'urugero rutoya wenda bigatuma bo barabizi. Hari umuntu kandi iyo amahembe akoze nk'ikintu ukibona nk'igitangaza ukavuga kabisa barakora. Hari umuntu yari afite nk'imyaka hafi 15 abana n'umugabo atarajya mu mihango, bari baramuroze, bamaze kumuroga bamurogera mu gicuma bashira mu cyikoni. Bagishize mu cyikoni we yakibonaga igicuma gisanzwe, yarakibonaga n'igicuma gisanzwe, kimaramo imyaka hafi 15 kimanitse atarajya mu mihango. None igihe kiza kugera tugiye muri uwo mupfuko, kuri uwo mupfumu witwa Mutabaruka, barabatereba ahantu bakurogeye ni mu gicuma kibiwanyura na kizi kiba mu cyikoni. Baravuga ngo amahembe agiye kucizana none akizana hano. Twicaye amahembe ava hano kwa Mutabaruka ajigatuna ahambura igicuma kuri parafu mu cyikoni arakizana aho ngaho. Umukobwa arabati ni ikingiki, ati nakibonaga mu cumba aho ducana, ati reba nuko gisa n'ikingiki. Baravuga ati none tugiye gukura ibintu byose bashizemo. Umukobwa ahita ajya mu mihango. Satani iyo uri umuntu w'umupagani ishobora gukora ikintu ukabati kindemeye noneho. Noteza nka Satani kujya kuzana igicumi gato. Wahita uvuga ngo ifite imbaraga. So mama we, uwo muntu yarakijijwe? Yarapfuye. Nagaciro. Aho waguze wageze kutubwira ngo amahembe barayagura. Ntabwo bayatangira ubuntu. Oya. Ntabyo kwa Satani by'ubuntu. N'ikiguzi. Urayagura. Ariko dushima Imana yaduhereye agakiza ubuntu. N'ubuntu. Amen. Amina. Gahungira wayaguza ngahe? No kuva ngo ico gihe amafaranga yarahenze si nk'ubu ngubu. Nari mfite ayo naguze 2020, nari mfite nandi asimbura amahembe amagufwa ngendana mu makofi. Naraguze 30, ayandi naraguze 25. Kuko nje yameraga bakabatu uyu n'umwana wanje, nje banyigishaga kugira ngo nje mbikoresha uwo mugabo adahari witwa Mutabaruka. N'abadahari nje gukorera abashitsi. Abashitsi gute? Kubaragurira. Abashitsi be? Abaje kuraguza. Nje mbakorera uwo mugabo adahari. Rero nje yamaga iby'ubuntu ambwira ngo ari kunyigisha, rimwe na rimwe akambwira ati babikora gutya. Uko rero baraguhambirira urayabona. Cyane baramambira nshiduka nabigezemo. Nanjye nyafite iwanje. Yesu we. Kuki bita amahembe ngo ni umugeni? Sinzi nanjye impamvu bayita umugeni. Niko bavuga ngo tukuzaniye amahembe. Ubu nkuba abapfumu bari kukumva barumva imvugo uri muvuga. Bahita babyumva. Nanjye iyo mbonye ibintu biciye kuri radio naye hose ndabimenya. Kandi ubu niyo amahembe arimo kugenda hanze nijoro nabwo ndayamenya. Iyo nyabonye ndabane ariya n'amahembe uko agenda. Ese nka biriya bintu Sarongo ajya ko aragenda atunga abantu inkoni. Iriya nkoni ni amahembe arimo. Narayigiraga. Nari mfite igiti ngifite no mu kofi nyigendana. Iriya nkoni ibiri mu rwego rw'amahembe. Iyo udashaka gutwara ihembe kuko nanjye ari amahembe natwaraga mu mufuka, ubu ni nkayasize ngatwara imiti. Iyo wayibagirwaga ntabwo byagukoreraga. Oya, ariko amahembe nge narayihamagaraga. Wayasize mu rugo urayihamagara. Si wayihamagaraga ngo ikigahiri. Nibyo mbabare kubaza ibibazo byinshi nk'ibi. Je ibintu byanyobeye kabisa. Ubundi kuyihamagara urafugiriza. Warangiza kuvugiriza ugahamagara amazina yayo. None akarita yitaba. Izina rya Yesu. Iyo yitaje uhita uyabwira ikintu ushaka. None byari uguhamagara amahembe urahamagara Imana. None nk'abarozi mwaroganaga mwari mutunganya ibyo bintu bakubazakumva. Mufite ubwoba ko bazongera bakakuroga cyane ko wigeze utubwira ukuntu wakijijwe then ugasubira inyuma bikaza ngo bikagaruka. Ngo hanyuma ngo uryamye ngo ubona inzoka tunyuriremo twumva ibyo bintu kuntu. No kuvuga ngo nari ndyamye nari narubatse burende nyine nashize ibyatsi kugira ngo izuba ritinjira mu nzu. None uryamye mu gitondo nka saa 11 saa 12 ngiye kureba hejuru mbona inzoka ziruzuye
kuko inzoka z'amahembe nari nzizi. Si ziba zimeze nk'inzoka zisanzwe se? Oya. Ziba zimeze zi. Kuya nidura nayo mu nzira tuzayimenya. Izi ziri mu nzira zisanzwe nta n'inzoka zisanzwe nyine. Ariko iz'amahembe ziba zisukwazo wagira ngo ziba zifite nk'ubwenge. Zo ziba zitandukanye n'izingizi zisanzwe. Kuko urumva inzoka iva mu gikonosha cyayo ubundi ihembe ni n'ikizu cyayo ibamo. Dusobanura ihembe cyari. Ni n'ikizu cy'ihembe cy'iyo nzoka. Kuko inzoka ubu ngubu igiye wenda inyura ahangaha twese twatinya. Ariko iyo ari ihembe riri hasi ntabwo utinya. Ubona ari ikintu gisanzwe ntabwo wagitinya. Noneho ya nzoka yo ibirimo. Ariko iyo bwije iva muri rya hembe ikajya gushaka ibyo kurya. Ivamo ikagenda. Ni nayo inywa za nzoka. Ikanywa ikarurangiza, ikamujerekana ikayirangiza. Muzajya mubona kenshi nk'abantu b'abacuruzi b'urwagwa ntashobora kunguka. Nibibaho ntashobora kunguka ngo azatera imbere. Kuko iyo twaburaga amafaranga yo kugura inzoga twavuga mu gihe gusogongera hari akajyayo. Kandi nyiri kabari ntayabona. Ntago yabona. Aranywa gusa. Wakabona apima bishiramo. Aha abantu se abaha abantu. Aha abantu bisanzwe ariko bari kugura. Yajya kureba inyungu agasanga ntayafite. Kubera ko amahembe yanyoyemo wenda icyakabiri. Bara abantu twumva ngo basenga inzoka. Ngo basenga inzoka. Basenga? Abantu basenga ngo inzoka. Abantu tujya twumva bavuga ngo basenga inzoka. None se urumva twebwe amahembe twari dufite avamo inzoka si nk'ibyo ngibyo. So nawe wasengaga inzoka? Ni inzoka nyine. No se amahembe savamo inzoka. Mami yanjye. Avamo inzoka. None se ubwo mwayasengaga? Nyine usenga mu myuka mibi ntabwo ari ugusenga kuko dusenga Imana. Uratongera. Hari n'igihe batubwiraga ngo mudushirira tubabyini bamaze guhaga. Bakavuga ngo mukome mu mashi tubyine. Tugakoma mu mashi bakabyina bisanzwe ibibyino byabo. Natwe tugakoma mu mashi tukavuga ngo turishimye. Mahembe niko akora. Gahiri, ubu ngubu ko amabanga yose ya Satani wayamennye nk'ubu ntabwo uba ufite ubwoba. Ahubwo nje numva narenza na hano kuko nabwo babineye. Kuko niba hari ahantu hose ngiye gusengera ahantu senera ni Satani ndayiserereza kuko ndayizi. Nabwo banjye. Nawe iyo tugiye gusengera nk'umuntu watewe na Satani nje ndamubambere. Nje simanza ngo gusenga yitatu ngo ayibi. Mfatiraho kuko ndayizizi. Nabwo umuntu udasenga ashobora kunesha ayo mahembe. Oya. Atari imbaraga z'Imana ntabwo byashoboka. Wagira nama ki abakristo bahuye n'ibyo bibazo? Tujya tubona muri iki gihe dore uri mwarimu nawe mu itorero ry'Imana, tujya tubona abakristo basigaye baragiye mu bapfumu bakabwira ngo hari abantu basenga ngo kandi ngo bagatanga n'imiti. Wabivugaho iki? Watanga nama ki? No kuvuga ngo bariya basenga bakavuga ngo hari umuntu utanga imiti. Biriya bintu hari igihe rimwe na rimwe ari nk'igihe tuba turimo gusenga Imana ikaba yahishurira n'umuntu udasanzwe anerekwa ikavuga ati wenda kiriya giti nugica ukajya runaka biragenda gutya na gutya. Ariko abandi bava ahantu bakajya gushaka imiti bataratunze amahembe kuko nayatunze. Hari igihe bajya mu bapfumu batazi ko ari abapfumu. Akajyayo kandi ari umupfumu. Imiti bagiye kuguha iciye mu mahembe. Ubwo abo ngo twabagira inama ngo nujya ubona wenda urwaye banza ujye mu nzu y'Imana. Bagusengera barangiza kugusengera ujye kwa muganga. Kuko kwa muganga baragupima bakakubwira uburwayi urwaye. Kandi banabubura ukayoboka inzira y'amasenga. Urasenga Imana ikagukiza. Nta kindi kintu urenza. Ariko iyo wavuze ngo reka nje mu gushaka imiti ujya mu bapfumu n'ubundi. Kandi iyo wagiye mu bapfumu byanga byakunda bakakurasanga baba bagushizemo amahembe. Nari mfite idasagwe nari nzifite mu kiganza ahangaha nzifite ku rurimi nzifite no ku mabere hano. N'inyuma ahangaha hose nari nzifite ku buryo nasaga n'amahembe. Rero iyo bagiye mu bapfumu bakakurasanga cyangwa byakunda baba bagushizemo amahembe. Ni Satani baba bagushize. Hari n'igihe ugera mu rugo noneho ukumva wenda urugero iyo bagutwaye nko mu bapfumu ahandi kukurasaga bagushiramo amahembe, we wagera mu rugo ukumva amahembe atangiye kuvuga. None ni kwa kundi tujya gusengera umuntu mugasenga mukumva nakira, mugasenga mukumva Satani nigenda baba barabimushizemo.
bigenda bigenze gute? ubwo nyine turasenga bikatuvuna ariko biragenda. Uwo muntu niyo adakijijwe neza ntabwo bigenda. Uwo muntu iyo yizeye akatura akihana kareka bihita bigenda. Ubundi imbaraga z'amasengesho nta kindi twe dukoresha, twe ni ugusenga Imana yigakiza uko igomba gukiza igakora ibizari. Noneho wavuze ngo izi nyabingi ziri mu buryo butatu, hari mandwa isiriba nyabingi, none izindi mana na kubindi ibindi bigirwamana birenze ibi bibaho nabyo cyangwa byarangiye? Nta birenze aha ngaha ku mahembe n'ibifa. Ibyo biti abarangi byo ni bisanzwe. Abarangi n'abantu biyoberanya bakasa n'abakozi b'Imana ariko atari bo baranerekwa baranarondora baranahanura, ariko ngiyo mbageze mu gusengeramo sinshobora kuvamo n'abamenye ndabamenye. Mbese iyo ugiye nko mu iteraniro bicaye ese ko twumva ngo abadayimoni bagabye ibitero mu macacezi menshi, nibyo nawe iyo nama waba mu byo wakoreshaga mwajyaga mwibanda kwinjiza ibitero mu masengero? Bajamo none se waba warigeze ujyayo nawe? Nje ntabwo nagiye, ariko najyaga gushaka abakobwa bo mu rusengero. Kuki washakaga bo mu rusengero iyo ujya mu bapagani ko nundi wari umupagani? Ubundi abo uzare uzitegereze kenshi abantu bo mu rusengero abari beza, uzabitegereze urebe. Sinzi impamvu twe twumvaga kuko bari abapagani ngiye kumutereta urabanza ukamugurira kugira ngo abanza asinde abanza arye, ntabwo bamutwara utamuguriye. Ariko bariya bo anambwiye ngo ngurira ubushera bwa 200 500 ntabwo ari byinshi, ariko abandi basanzwe indayi zisanzwe n'ubundi urabanza ukagura akakujyana muri restaurant nziza ukagura akarya bikagutwara imbaraga. None twumvaga dufite ubushobozi bwo kujya hariya ku rusengero tuba twatega imiti bakaza bakadusanga. Ibi bigatuma rero twigira hariya, none tuniyoberanya ko turi abakristo. Tukiyoberanya ko turi abakristo tugiye gusengana. Wajya gubikora? Narabikora. Ngiye gusenga kandi ufite najyaga mu rusengero bakanasengana. Ariko rimwe naririmbagamo bajya gusenga kwa kundi bahumiriza nkahita nambuka ngakomanga ku mukobwa nkagenda akareba inyuma, nawe wagiraga ngo satani yamuteye akareba inyuma akabambwiye. Natereteraga muri korari turi gusenga Yesu. Ubu ngubu hari n'abandi bamaze abakristo muri ubwo buryo. Babaho. Ako Yesu ugira neza. Baba atari imbaraga z'Imana babaho. Yesu yakugiriye neza. Yarakoze. Yankuye kure. Iyo ndi kubwiriza ndababwira ngo nje nari mubi, mwe mwari beza, ariko nje nari mubi. Nari mubi, aho Imana yankweye ngiye uhazi. Niyo mpamvu mbashaka kuyivuga aha nari hose. Ese Gahirita ushaka umugore ujya gushaka umugore wawe yarazi ko utunze ayo mahembe? Oya, ntabwo yarabizi. Yaje atabizi? Ntabwo yarabizi. Ariko abantu ntibanabihwisaga se. Bari babizi muri Burende aho twabaga, ariko ntabwo bari babizi ngo bavuge ngo wenda bifite mu rugo. Ngiye umugore wanjye ntabwo nigeze mutereta. Byagenze bite? No kuvuga ngo ngiye umugore wanjye tujya kubana, ngiye nakundaga kujya muri quartier. None nkabona umukobwa nkavuga amakuru yawe, ubundi icyo amahembe ashaka kwari kumumenya izina, na warumbagije uko namubonye. No kuvuga ngo ngewe naramumenye gusa bisanzwe tumenyana nk'abantu b'impunzi. None igihe kiza kugera hari umudamu umwe bari barashatse mbere witwa Gasigazi Theoneste, babandi twari dufitanye amahembe. We yari yarashatse mbere yanje. None igihe kiza kugera uwo mudamu wa Theoneste kubera ko yamushatse n'ubundi turi kumwe turi inshuti dukomeza gukundana bisanzwe. Noneho nza kumenya uwo mukobwa, amaze kumumenya nawe yakundanaga nabo bakobwa bose bagendana. Nawe uzamubwira aza gusura, uzabwira uriya mukobwa aza gusura. Arambwira tuzasura. Amusura nagiraga Burende yanjye njyenyine. Amusura dufite Burende zegeranye. Suko kuki wabaga muri Burende koko? Nose impunzi zose zabaga muri Burende. Nese ubwo mwari muri mu buhungiro. Ibaze gucira amahembe uri no mu buhungiro. Mu buhungiro nuko ngo n'umuruho. N'umuruho ugeretse ku wundi. Kugira ngo nsenge ahubwo natwa dufaranga dushira mu mahembe. Ndangije ndamubwira ni azaza gusura. Aza kumusura
ahageze ndamubwira ni none muze kuza mu rugo harimo agashya. Ico gihe hari umukobwa witwa Chantal yakoraga muri pamu hano muri Kigali. Yari yaraduhaye akazi ko kwigwa twigisha abana kugira ngo batajya mu muhanda. N'ubu ngubu arahari. Chantal afite umugabo witwa Kazigaba bakoraga muri pamu hano hepfo. Noneho amaye akazi urumva nari mfite mutuntu tudufaranga ariko twimunze nyine duke dukirize. Noneho araza mbagunja kugura ubushera ndamubwira ngo azansura. Baza kunsura ziri nka saa 8. Ageze aho ngaho uwo mukobwa mitamagarara bari bicaye nka hano ndahaguruka magarara mu muryango wa Burende. Ndabana ibyo nakubwiye urabyibuka. Nugo ntabwo ncitse. Nugo byarangiye. Mbwira wa mudamu wundi niramwe nisohoka. Mvira muri Burende. Gira vuba. Ahita sohoka. Nitamufatira aho ngaho saa 8. Zamanywa. Ndaga ntabwo ncika. Nuko ngo namushatse nk'uyu munsi mu gitondo inambariraho. Dusubiye iwacu duhunga nanamuzi neza ariko ngagenda mufashe mpaka n'ibintu byose ndabita. Nje ntabwo nigeze mutereta nagwa namufatiye aho ngaho gusabira none na amahembe yagukoresheje se. Ntabwo namuzanishije amahembe ariko nari nyafite. Wari uyafite uburamuzanye. Ndamuzana aho ari ihangane aho ubungu bahari gushima Imana. Niba hari umuntu w'umukristo ni njyewe ndihamiriza ko ndi umukristo nawe kandi araguhamiriza aranabizi. Ari n'igihe tujya twicana nkavuga nari ku madara kuri umugore wanje wumva abantu Yesu yigeze abaza abigisha ati ari abantu bose mwumvishe bavuga ngo ndinde baravuga none se mwebwe tugendana tubana dusangira muvuga ngo ndinde. Nanjye ari rero twicarana nkavuga nari ku madara kuju wumva mbwiriza ubutumwa kumva nanga ubuhamya wowe nkawe tubana mbona meze ndi umukristo sindiwe. Akavuga ngo cokora nkurikije uko mubona umukristo kuko abantu bose bashakiye muri Burende. Abantu babanye n'abagore ni nk'abantu babiri. Ni nje n'uwitwa Gasigaza. Abandi bose nawe wabanye nabo twe turabagumana. Urumva rero nabo bayiprofitiyemo nabo bagize umugisha. Yesu yabagiriye neza abafatira abagabo babo. Ubu yaradufashe nta kundi turabakirisa. Yaje kugukunda ko mva wamufashe cyane. Arega nukuvuga ngo tumaze gusubira iwacu bari bazi ko n'ubundi nzamwirukana. Abo ndandi bibaye. Nukuvuga ngo twabyaye umwana wa mbere turi abapagani, umwana wa kabiri twahereye ngo turi abakristo. Ese ntiyagushyigikiye muri iyo mpano yo gutunga amahembe icyo gihe? Nukuvuga ngo yabikoraga nk'umuntu nshira ingufu ariko ntabwo yabishakaga. Ariko ntiyari umukristo nawe? Oya, yasengeraga muri ndi torero ariko bizi bisanzwe gukizwa kw'abakobwa nyine banje so nziza ariko bataramenya Imana neza. Nuko rero rimwe ubusubiye inyuma wari warakijijwe. Nari namaze n'ibyumweru nka bibiri kugira ngo wakire Yesu noneho nyirizina winjire mu muhamagaro w'Imana. Haleluya. Amina. Ariko tera agahiri. Haleluya, haleluya. Nukuri kuko ibi bintu naga ari ibintu Imana ari ibintu byo gufata ibintu bisanzwe. Hari ibintu Imana yakoze. Hari n'ibindi Imana igiye gukora. Ubu n'abakiroga mu izina rya Yesu Imana izabahamagaza imbaraga zikomeye. Kandi n'umuntu wumvisha ubuhamya akavuga ati ubwo uriya yavuye ntihagira icyaba kuko amahemba gutera ubwoba ngo nututa tuzakwica. None yabonye mvuye naco mbaye. Urumva nawe byamutera umwete wo gukizwa. Cyakaza kanshaka kambwira ati ngira inama uko wabikoze nuko wabigereje. Akuzajye gusengera na Sarongo. Nkamugira inama. Akaza. Uzajye kubwiriza Sarongo nawakizwa ave muri biraro. Bagakizwa bakava mu ruriya mu rugo. Umuntu wibwo wambaye igitenge Sarongo nta kindi kintu afite burese n'ubukire. Ubukire ukunda kije rero nuko ngo njewe nyimara kujya Uganda nagiye kushaka umuti wo kwirukana za nzoka. Nagarutse za nzoka ziracyahari. Mitira mu cumba. Mitiye mu cumba za nzoka zahise zigenda. Muri iyo minsi atarenze icyumweru nahise nigira igiki. Ndabatizwa. Nuko ngo namaze kubatizwa atarashira icyumweru nangira kuyobora korali. Yego. Niyobora korali banura mu budiyakoni. Mu mudiyakoni mu minsi mikeya ukiraho wakijijwe
hari ukuntu wataye amahembe wayataye ute ko wumva wayacirishije sorry ni ukuyacisha mufashe ukazana uwo mugeni ukamugura ayo mahembe ukayagura kugira ngo akuve uyajugunye utandukane nayo uru rugendo ntabwo warubwiye abadukurikiye kandi ubu hari umuntu waba ufite aya mahembe yarabuze ukuntu amuvaho barahari ngaho tubwire rero umuntu we wayajugunye twebwe umuntu utandukana nayo ukuntu twatandukanye nayo ni ukuvuga ngo hari umuhungu umwe muri twebwe wagiye gukora ahantu agiye gukora ngo ahurayo n'abantu basenga bahuye baramusengera baramurondora barabati hano harimo umuntu ufite satani none natatura ngo tumusengere ibi bintu bizamwica arangije agiye guca ku muryango ngo yiruke asanga bahafunze abadiyakoni bari ku muryango barabata abantu bari mu mwuka w'uburondozi uraguma hariya niba ari ufite satani wihane tubimenye asubira mu masengesho Imana rero iragufata iyo umunsi w'Imana wageze ntabwo ushobora kurenga noneho mvuze gutyo nibuka umunsi umwe bamfatira mu cyumba bigeze bamfatira mu cyumba abanyamasengesho bajya hejuru barakubita bavuga ngo ihane kuko kuyana ntabwo nari mbizi ntabwo nari nzi ibintu byo kwiyana ibyo ari byo dukomeze noneho turangije aratubwira ati njyewe hano nasengeraga numvishe bavuga Imana bavuga ko biriya bintu byacu atari Imana n'ubundi amahembe baravugisha ngo ni Imana ariko si Imana hari Imana iri hejuru y'ibyo ngibyo igira icecekesha bigaceceka kuko yacecekesheje ibyacu ntibyongera kuvuga kandi amahembe aravuga ariko Imana ihageze ntibyongera kuvuga amaze kubitubwira dufata umwanzuro wo kubita twabitaye mu mazi hari n'ahantu byageze twe imiserege yacu hari ahantu ni imiserege igabanya umupaka w'u Rwanda n'Ubugande hari ahantu ihurira aho hantu ihurira abashizemo ibyuma abafashemo n'ibyatsi n'ibiki yigeze n'amanuka ibyo bikarito bihagararaho bimaze guhagararaho umuntu umwe arabitoragura abitoraguye abijyana mu muhanda ubundi amahembe hari igihe agaragara hari igihe atagaragara iyo wayafashe natwe muhuriyeho ntabwo uyabona umuntu arayafata harimo agakarito keza uwo muhungu witwa Sekarije yari yarakoze akantu k'imbaho nk'agasanduka none uwo muntu akabonye yumva agasanduka yagatwara akuramo ibintu byari birimo agasanduka aragatwara duhuye niyo turabati iyi sanduku igwesha abati singa kuyara ku mazi tubati ibintu uko byari birimo amahembe ariko kubera ko n'ubundi naho bari basiranye naco yamutwaye amahembe akumenya ariko bagushizemo indasaka gutyo rero niko twayataye turayata tumaze kuyata ndakizwa maze gukizwa za nzoka zimaze kugenda ubwo nari maze no kwatura abanyigisha uko natura bakajya bavuga ngo nitujya tuvuga ngo mu izina rya Yesu ukavuga ati Imana imbabarire nkagenda bivuga ndakizwa maze gukizwa naramara nk'icyumweru kimwe ninjira mu gice nije ku gice ndiga mitambi perezida wa korali nabaye vice perezida mu mwaka umwe umwaka wa kabiri mba perezida korali ndayiyobora batoye abagenama abantu bambugiye nama hatarashira umwaka bambaye umudiyakoni maramo igihe gitoya umwarimu mbanda ndirukanze tayari ubwo rero uko ngo nakijije nyine ngiye nkomeza umurimo w'Imana nta gushidikanya nta gusubira inyuma nakijije nijije nta bindi byo kujarajara ngo ndebe inyuma ndakizwa kwa kuntu se wagiye kureba ukabona zuzuye mu nzu wari utaramaramaza nari naramara nk'ibyumweru nka bibiri ukijijwe n'undi wari ukibifite twarayataye urumva nta n'imbaraga nari nakabonye z'Imana nta no gusenga nari nzi nta no gusenga ako se Gahirima barira umbwiza ukuri ujya kubona zuzuye hejuru urazibona n'amaso n'abandi baturage duturanye barazibona atari kuvuga ngo ninjye gusa ubu Gahirima nagiye Uganda nzisigamo uzihunze mugore nawe barahunze ngiye gushaka imiti yo kugira ngo zigende ziteye nja kundi mufumu ubu ni Gatuna iyo uhageze ukabaza ngo umuntu witwa Gahirita wari utunze amahembe n'inzoka iwe ni he bahita bakunzanira barahakwereka barahazi
so ni ibintu wakoze bizwi n'abantu Imana igukurayo, bizwi n'ahantu hose ntacaga barahazi. Nimureke twongere tuzamuke Imana bizwi atari kuvuga ngo wenda ni ibintu nakopeye ku bandi, ni ibintu wenda numvise ku maradiyo. Ni ibyanjye natunze, gatuna bose barabizi. Gahiri umuyobozi w'umudugudu arabizi, n'abapasiteri n'abamushumba barabizi, kuko muri paruwasi Cumba, paruwasi yacu, ni ahantu namwe naratanga ubuhamya. Ushiremo ahitwa za Mukarange zo ku Murindi, ushiremo ahitwa za Byumba, ahantu hose njya gukoreye ibiterane ngatanga ubuhamya. Hano za Kiruhura nazagayo, hano za Muganza najagayo, nkajya gutanga ubuhamya bw'amahembe. Gahiri, tugize icyifuzo, wazaje kuduha ubuhamya uri kumwe na madamu akababwira uko yajyaga kugura urwagwa mu birometero birenze 20, bakamubwira ngo hatagira umuntu uguhara ifuti, hatagira umuntu ugutwara, ugenda ugura urwagwa nakurusogongeraho uze wikoreye icupa urigeze igatuna. Yari yararushye umuruho, njya mbimwibutsa nkamubwira ni shaka wari warabishe kabisa. Noneho uzamudutumirire aze mutuganirize mwembi turusheho gushima Imana. Iyo iyi Arabohora TV ni televiziyo ifasha abantu kubohoka, ubu kurikiwe n'abantu benshi. Hari abazakumva bari i Burayi nayo wabona nayo mahembe abayo hataba Buhinde mu Rwanda, ariko Umwami Yesu ari hejuru ya byose, ari hejuru ya byose. Turamuhamya nk'abantu bamuzi. Tugana ku musozo, wabwira abantu bajya batinya, barota ibintu by'ibiyoka, ibintu by'ibiki, bakagira ubwoba, wababuha ubuhamya, wababwira ukuntu Yesu ari umugabo ukomeye, badakwiye gutinya ubusa igihe bakijijwe neza. Iyo umuntu akijijwe ntabwo yakomeje kugira ubwoba, kuko imbaraga z'Imana turazizi. Amen. Tumaze gusengera abantu batandukanye banakira tubareba. Hari umuntu twigeze dusengera, turamusengera bari baramuroza inzoka azifite, mu bantu bagiye no kumurogoroza ico gihe nyiri umupagani ndimo. Yari afite umudamu afite umwaka n'igice atwite atarabyara. Noneho kubera ko yari umuntu ugeze mu zabukuru, baravuga ngo imiti kwitongera no guhamagara amahembe ntabwo arabishobora. Uwo mugabo witwa Mutabaruka arafata, noneho Gahirita mutware uje kumukoreraho iyi mihango kugira ngo abyare. Ndabyibuka turagenda nijoro saa 6 za nijoro, turagenda njya kumutongera no kumukuraho uruzingo bari baramushizeho. Hari igihe umuntu atwita bakazinga umwana akamara nk'imyaka 2 ari mu nda atarabyara. Nagiye guca ubwo ruzingo kugira ngo abyare. Uwo byarakunze arabyara. Uramurogora. Ndamurogora nyiri umupagani. Nuko ngo rero ibintu abantu bajya bagira ubwoba, yarota akagira ubwoba. Hari nk'ahantu henshi tujya gusengera bakava mu cyumba ngo ntabwo nyigeramo, ni Satani. Ni Satani rero biri bintu bikagutera ubwoba, ntacyo bigutwara iyo wamaze gukizwa neza ukizera Imana nk'umwami n'umukiza. Ntacyo bishobora kugutwara. Hari ahantu henshi bigeze ngiye bandogaho atari rimwe atari kabiri maze gukizwa. Bigeze bandogaho bashira ibintu mu rugo, je gusengera ina. Hari umugabo witwa Faustin, yari umudemobe, afite itorero sinzi baryitiriye, yari inshuti yanjye tubana, turimo gusenga. Imana yishura ibintu biri mu rugo iwanje, imutegeka kuzayo. Araza dusanga baraturoza amahembe, ariko aba mu rugo naca dutwara. Basanga mu ntebe nakundaga kwicaramo harimo amahembe, harimo inzembe, harimo buri kintu cyose baragishyize mu ntebe nicaramo. Ariko kubera Imana ntacyo yigeze anwa, kandi nayicayemo iyo ntebe igihe kirenze nk'imyaka nk'ibiri nicara mu ntebe imwe. Ibindi barongera barabinega mu muryango, nkajya mbitambuka ngenda. Igihe cy'Imana kigeze baraza baracukura babikurayo. Nukuvuga ngo rero nibikazajya bidutera ubwoba ngo tuvuge ngo Satani arakwica, ngo amahembe arakwica, niba yakoga niba yakoherereza, oya ntacyo yagutwara. Iryo ni iterabwoba rya Satani, ariko mwaka abantu babizi, abantu babiciyemo, abantu babinyuzemo, uraje ntabwo banagira. Ntabwo bashobora kugira uko wumeze kose. Nubwo waba uri umupfumu ukavuga ati ngewe wenda ndakije, wenda urugero nk'ubu nkariya kwa Saro, n'Imana wenda idufashije akavuga ati muze mu bimene cyangwa mu byirukangane, ntabwo nge natinya ngo iriya nkoni ngo yari irimo amahembe, ngo ibi bicuma. Nagiye mbona amanitse ibintu bimeze nk'amahembe y'inka,
Bibiliya n'amasogonda mpita mbikuraho ako kanya. Iyo wizeye imbaraga z'Imana uko byaba bimeze kose nacyo byagutwara. Biriya byose nabikuraho. Yaduhaye uburenganzira. Rero Satani nakajya atera abantu ubwoba. Buriya yenda igihe cye nawe kizagera. Natwe niko twari tumeze nkuko nawe wakijijwe. Urumva wari mugenzi kuko uwo mugabo twabikuraga witwa Mutabaruka. Nigeze numva agace gato yari kuvugira kuri radio ariko ngo narakijijwe ariko sinari kugira nsanga ikiganiro cyashizeho niba ari kuri televiziyo yihe yavugiragaho ariko sinabikurikirana ngo menye ko yakijijwe. None tekereza umuntu kugira ngo azakizwe afite amahembe arenga 50. Urumva kandi hari abandi bafite abiri rimwe Satani nyabingi imazi bizimwe ibigage ibyo gukizwa nako kanya. Iyi imbaraga z'Imana zahageze urakizwa. Njewe umuntu hari n'umuntu ufite amahembe 20 5 10 2 rimwe n'icakora biterwa n'ikintu akora. Iyo ari umurozi aba afite menshi kuko hari igihe azajya kuroga umuntu nawe uyafite bisaba imbaraga zo kugira ngo babanze bice yayandi babone gufata wa muntu. Bure biramusaba kuba afite menshi yani bayica bananire hari menshi afite ramfort nabo nta mahembe ari nta mahembe nibyo bakoresha buriya n'uburozi. Imana iguha umugisha bakunzi barabohora TV. Murumva ko uyu mupapa Yesu yamukuye kure. Imana ihabwa icyubahiro. Mu by'ukuri turi kugana ku musozo twagira ngo nubuhe butumwa wagenera abantu bakurikiye iki kiganiro cyangwa ubuhamya bwawe bw'iby'imbaraga Imana yakoze. Hari abifuza ko abasengera ubu baragukurikiye bari online. Hari abifuza ko abasengera, hari abajya barara barota nabi, hari abantu mbese bakeneye imbaraga zo kunesha ibyo byose. Wabagenera ubuhe butumwa kuko turabona ko Imana yagukoresheje bikomeye ikagukura kure kandi Imana iguha umugisha. Abadukurikiye dusabira umugisha Mwalimu GAHIRITA. Imana yamukuye kure kandi arayemerera. Imana iguha umugisha ko wayemereye nubwo ari imbaraga z'Imana yagukujeyo wenda ikanagufata ku ngufu bakakurondora ugakizwa ariko nawe warayemereye wemera gukorera Imana wemera kurekura izo mbaraga za Satani. Turagira ngo tubwire abantu bagifite izo mbaraga za Satani, abantu bagikorera za nyabingi, abantu bagifite izo karande, mu izina rya Yesu cagagura iyo minyururu yose ya Satani kuko Satani ntacyo yakumarira ntacyo yakugezaho. Hari abatinya kujya mu kazi ngo zitazabica genda ukore mu izina rya Yesu. Hari n'abandi bibesha ngo barakorera ku miti ngo imiti ngo yatuma bakira. Mu izina rya Yesu emerera Umwami Yesu akugirire neza. Twagira ngo usengera aba bantu niba hari n'ikindi wababwira bwa nyuma tugana ku musozo ukibabwire hanyuma ubasengere twinjire mu mbaraga zikomeye z'amasengesho. Haleluya. Bivuze ngo n'umwana muto uzi gusenga Imana ntabwo azafashwa. Ngo hari ikindi kintu ngo umuntu ajya akora ngo umutima wonyine w'umuntu ngo niwe ujya ugenda ngo ugakomanga urugi ushaka kureba Imana. Ntabwo ari umutima w'ubupfu, ntabwo ari umutima wa nyabingi, ni umutima w'umuntu. Mu yandi magambo umuganiro twabagira inama rimwe na rimwe. Hari igihe barara barota nabi ibintu bikabaniga akabura n'uwamugira inama. Batuzi baza tukabagira inama, bahamagara tukabagira inama, bahamagara tukabasengera. Natwe twasi rimwe si kabiri dusengera abantu batandukanye bakatubwira ngo bya bintu byakize byagiye, bakavuga ati imbaraga z'Imana twazibonye, gukora kw'Imana twakubonye. N'ubumaze iminsi isengera umuntu yakize ubu n'umukristo wacu. Hari n'ahandi namusengeraga n'ubundi hari za Rubaya barakira si rimwe si kabiri. Hari no mu Bugande byo dusenga bigacira. Satani yaratsinze. Hari abantu babasazi bakaza, abantu barazaga hari gatuna ku mudugudu nabyo byabaye amateka. Baraza dushiraho nk'ibitaro dusengera abantu barakira. Tubona Imana ikora ibikomeye, Imana igakora ibitangaza. N'ubu biracyari ibitaro. Uyu muntu yaje turamusengera. Nta kibazo basenga. Bazaguhamagaraho uzumva yakunze
kuganira nawe, ko wamugira inama, ko wamufasha, babwire nimero yawe. Murakoze cyane. Nomero yanjye ni 0788055048 0788055048 Gatuna. Iyo ubajije Gatuna bahita bakunzanira bakakunyereka. Wari umupfumu ukomeye, umukozi w'Imana, ni umuyobozi w'itorero, ni umuntu wuzuye umwuka wera w'Imana. Imana ishimwe kandi ntimushidikanye, Yesu ajya abikora, arabikora, yadukijije byinshi. Reka usengera abantu. Arabikora, reka usenga Imana. Imana ibamugisha cyane. Amen. Turagushimira Uwiteka Imana Nyiringabo. Imana tugushimira imbabazi zawe n'ubuntu bwawe Kristo. Uri Imana ireba aho tutareba, uri Imana imenya ibyo tutamenya, kandi ibyo twibwira si byo wibwira. Umugambi wawe ni muzima kuri twebwe, ndetse n'abandi bose bari kutwumva, n'abandi bose bari kutubona. Mana ubagenderere, ubasura ubiyereke. Mwami Kristo, uhindura amateka kuri bo. Uko wadukoreye biriya n'ibindi uzabikora, uko wadukoreye biriya n'abandi wabibakorera. Hari abarara bataryanye, hari abadasinzira, ariko aho hose wahagera. Mu ngo z'abakristo hari ingo zasenyutse, hari ingo zabaye akahebwe kubera Satani, ariko data hindura amateka. Bagendera ubasura ubiyereke, ubakoma ngo babyutse bahagurutse, kandi utangubuce kuri buri muntu wese wafashe umwanzuro n'icyemezo Mana cyo guhindukira akava mu bibi, akava mu bidatunganye. Mushi wacu mumugisha, mwene data mumugisha, bemeye Kristo ko duhagarara imbere y'iyi televiziyo Mana twamamaza ubutumwa bwiza, tuvuga imirimo y'Imana, tuvuga ibitangaza by'Imana, tuvuga gukora kw'Imana no gukomera kw'Imana, kuko uri Imana data. Urakoze kuzabigeza neza kandi ukabyamamaza nk'Imana. Mu izina rya Yesu urakoze. Amen. Amen. Imana ibahe umugisha. Shalom.